kuvuka kw'ibirunga kimwe mu byatumye amazi y'umugezi wa Nyabarongo yatembaga ajya Uganda ahindura icyerekezo. Kwa 15 Kanama mu cyamaganirwa 1939 mu gace ka Ajaccio havuka umwana w'umuhungu na watekerezaga ko yaba umwami w'abami mu Faransa. Biranga bigeraho byamusabye ibitekerezo bihambaye. They fear me like a force of nature, a dealer in thunder. Ibi byose mubikurikira mu kiganiro ingurumenye buri wa gatatu guhera ku isaha y'isamo yazuzuye kugera ku isaha y'isamo ya 1:33 kuri NH Radio. Ubutayu ni igice cy'ubutaka kibonekamo imvura nke cyane, bikaba bituma hakunze kubuzima buke cyane bw'ibimera n'inyamaswa. Ubutayu burangwa n'ubushyuhe bukabije ku manywa, ubukonje ku manywa na nijoro, ndetse n'ubushyuhe budahinduka. Ubutayu burangwa n'ibintu by'ingenzi bikurikira. Ubutayu burangwa n'imvura nke cyane. Ubusanzwe igipimo cy'imvura kiri munsi ya 250 mm ku mwaka. Ibi bituma amazi haba aba make, bigatuma ibimera n'ibinyamuzima bidashobora kubaho cyane. Icya kabiri kiranga ubutayu ni ubushyuhe. Ubutayu butandukanye ugira ubushyuhe butandukanye. Ubushyuhe bushobora kuba bukabije cyane ku manywa, bukagira ku bipimo birenze dogere Celsius 50, cyangwa ubutayu bugakonja cyane nijoro, bikaba bishobora kugera no munsi ya dogere Celsius 0. Hari ubutayu bufite ubushyuhe bwo hejuru nk'ubutayu bwa Sahara, n'ubutayu bufite ubukonje bukabije nk'ubutayu bwa Gobi na Atacama. Ikindi kiranga ubutayu ni ibihe by'imiyaga. Ubutayu akenshi burangwa n'imiyaga ikaze ishobora kubitwara umucanga cyangwa amabuye, ikanabuza ibimera gukura no kubaho. Ikindi kiranga ubutayu ni ubuzima buke. Ubutayu bugira ibimera n'inyamaswa bike cyane, ndetse ibyabashije kuhaba biba bifite uburyo bwihariye bwo kwihanganira ubwo buzima bukakaye. Urugero ni inyamaswa nk'imparage, ibiti bya cactus, ndetse n'ibindi. Ubutayu burimo amoko atandukanye. Hari ubutayu bw'imvura nke cyane ikizwi nka hot desert. Ubu ni ubutayu burangwa n'imvura nke ndetse n'ubushyuhe bukabije. Urugero ni nk'ubutayu bwa Sahara n'ubutayu bwa Karahari. Hari kandi ubutayu bw'ubukonje ikizwi nka cold desert. Ubu ni ubutayu burangwa n'ubukonje bukabije. Urugero ni nk'ubutayu bwa Gobi n'ubwa Atacama. Nubwo ubuzima mu butayu bwaba buke, ni ingirakamaro cyane kuko usanga bifite uburyo bwihariye bwo gukoresha amazi make kandi bigahaza ubwiza bw'ubuzima bw'ibidukikije. Muri rusange ubutayu bufite umwihariko w'ibibazo by'imibereho y'ibinyabuzima, ariko buri mu buzima bufite ubushobozi bwo kwihanganira ubwo buzima bukakaye. Ubutayu buterwa n'ibintu bitandukanye by'ikirere, imiterere y'ubutaka, ndetse n'ibikorwa bya muntu. Dore bimwe mu bitera ubutayu. Icya mbere gitera ubutayu ni imvura nke. Ubutayu bwose burangwa n'imvura nke cyane, ubusanzwe iri munsi ya 250 mm ku mwaka. Ibi bituma ubutaka butabasha gufata amazi ahagije ngo hashobore gukurira ibimera. Ikindi gitera ubutayu ni ubushyuhe bukabije. Ubutayu bukunze kugira ubushyuhe bwo hejuru cyane ku manywa, bugatera amazi kwievapora. Ibi bituma nta mazi asigara mu butaka kandi ntihabeho igihingwa cyangwa ibimera bifite ubuzima bwihanganira iki kirere. Ikindi gitera ubutayu ni ibihe by'imiyaga y'ubutayu. Imiyaga ikaze mu butayu ifite ubushobozi bwo gukamura amazi mu butaka, ikajyana umucanga, ndetse ikanaboza ibimera gukura.
iyi miyaga iri guhuha mu mucanga ifasha gutera ubutayu no kugenda bwaguka. Ikindi ni imiterere y'ubutaka. Ubutaka butagira ububasha bwo gufata amazi cyangwa bufite umucanga mwinshi buragorana gukuriramo ibimera. Aha amazi akorwa ahita kama. Bikongera ibikorwa byo gukama k'ubutaka ikizwi nka desertification no kugabanya ubuzima mu butayu. Ikindi ni ukwangiza ibidukikije. Ibikorwa bya muntu nko gucana amashyamba, gukoresha ubutaka nabi, ubwiyongere bw'ubworozi n'indi mishinga yo guhinga n'ibindi byangiza ibidukikije bitera ubutaka kwangirika rimwe na rimwe bugahinduka ubutayu. Mu bice bimwe by'ubutayu ubuhehere buke buterwa n'ubukonje bukabije nk'ubutayu bwa Gobi cyangwa Atakama bituma habaho amazi make mu kirere bikabuza ibimera kumera no kubaho. Hari kandi ubutayu bukomoka ku musozi. Ubutayu bushobora no guterwa n'uko ahantu runaka hari imisozi miremire ibuza imiyaga gutwara imvura mu bice by'imbere, bityo ibice bya kure bikaba ubutayu. Ikindi gitera ubutayu ni uguhindagurika kw'ibihe. Ihindagurika ry'ikirere ryongera ku isi rishobora gutera ubutayu bwari buto bukagenda bwagoka. Uko guhindagurika guterwa n'imyuka mibi yoherezwa mu kirere nk'imyuka ya gaze à effet de serre bigatuma imvura igabanuka. Izi mpamvu zose zifatanye zishobora gutera ubutaka kugenda bugira ubutayu, bigatera ingaruka zikomeye ku bidukikije, ubuhinzi, ubworozi ndetse n'imibereho y'abantu batuye muri ako gace. Nk'ubutayu bubiri bwa mbere buzwi muri Afurika ndetse no ku isi ni ubutayu bwa Sahara n'ubutayu bwa Karahari. Ese ubutayu butandukaniye he? Duhereye kuri Karahari. Karahari iherereye muri Afurika y'Amajyepfo mu bihugu bya Botswana, Namibia na Afurika y'Epfo. Mu gihe Sahara ari ubutayu bunini cyane muri Afurika y'Amajyaruguru, bukaba bugera ku bihugu byinshi birimo Maroc, Algeria, Libya, Misiri, Sudani na Tunisia. Ubutayu bwa Karahari bufite ubuso bugera kuri kilometero kare 1900. Mu gihe ubutayu bwa Sahara ari bumwe mu butayu bunini cyane ku isi bufite ubuso burenga kilometero kare 990,000. Karahari ni ubutayu bugira amazi make kandi ahantu hamwe harimo ibiti n'ibimera bito. Igice kinini cya Karahari gikikijwe n'umucanga utukura. Sahara yo ni ubutayu bukabije burangwa n'umucanga mwinshi, amabuye n'uduce twinshi tutagira ubuzima tw'ibimera, ariko ibice bimwe na bimwe bikagira ibishanga n'ibiti bito bito. Karahari ifite ikirere gitandukanye, aho usanga hashyuha cyane ku manywa kandi hagakonja nijoro, ariko hakabamo igihe cy'imvura gito cyangwa kigufi. Sahara yo igira ubushyuhe bwinshi cyane ku manywa, buzamuka bukarenga degrés Celsius 50, kandi ikagira ubukonje bukabije mu gihe cy'ijoro ushobora kugera kuri degrés Celsius 0. Mu bice byinshi nta mvura ihagwa ku buryo umwaka ushobora gushira nta mvura babonye. Karahari ifite ubuzima bwinshi butandukanye, harimo inyamaswa nk'intare za Karahari, ingwe, ingamiya n'ibindi bimera byihariye byabashije kwihanganira ubukonje n'ubushyuhe. Sahara yo ifite ubuzima buke kandi bwihariye. Ibinyabuzima bihari cyane cyane ni ibishobora kubaho mu bukonje bw'ijoro n'ubushyuhe bwinshi ku manywa. Karahari hatuyemo amoko y'abasangwa butaka b'abasani bazwiho kuba batuye muri ubu butayu mu buryo bwa gakondo. Sahara hatuyemo ubwoko bw'Abarabu n'abatware b'ubutayu, hakaba ubwoko bw'Ababarbas bakaba bazwiho kugira umuco ukomeye wo kwibera mu butayu. Muri rusange nubwo byose ari ubutayu, Karahari ifite ibimera n'ibinyabuzima byinshi kurusha Sahara, ndetse ikaba ifite ikirere kirimo imvura nke ariko ikagira ubuzima bwihariye, mu gihe Sahara yo ifite imiterere y'ubutayu utagira ubuzima namba. Karahari irimo inyamaswa zitandukanye kandi nyinshi muri zo zifite umwihariko wo kubasha kubaho mu butayu. Inyamaswa za mbere zihaboneka ni intare za Karahari, Karahari Lions. Ni intare zifite umwihariko wo kuba nini kandi zikagira ubwoya bwinshi. Zirangwa no kwihanganira ubushyuhe bwinshi kandi zigashobora gukora ingendo ndende mu gihe zishakisha amazi n'ibiribwa. Izindi nyamaswa zihaboneka ni imparage, Springbok. Ni impara ntoya zihariye kuba zishobora gusimbuka cyane, ndetse zikaba zishobora kubaho igihe kinini zidakeneye amazi menshi. Izindi nyamaswa zihaboneka ni ingurube z'ubutayu, izizwi nka warthogs. Zikunze kuboneka muri ibi bice by'ubutayu kandi zibasha kwihanganira kubaho ahantu hashyuha cyane. Inyamaswa zindi tubona muri Karahari ni imbogo, Cape buffalo. Izi mbogo zishobora kubaho muri Karahari kandi zibasha guhangana n'ubushyuhe n'ubukonje bukabije bw'ijoro. Muri Karahari kandi haba imvubu. Izi nyamaswa nubwo ari zimwe mu nyamaswa zigaragara mu mazi, hari aho ziboneka mu bice by'ibiyaga n'imigezi yo muri Karahari, cyane cyane mu bihe by'imvura. Aha kandi haboneka impyisi, spotted hyenas. Impyisi nazo ni inyamaswa zifite ubushobozi bwo kwihanganira imibereho itoroshye yo muri Karahari, zikaba zishobora guhiga cyangwa kurya ibisigazwa by'izindi nyamaswa. Mu butayu bwa Karahari haboneka inzovu.
mu bice bimwe bya Karahari cyane cyane mu bice byegereye ibiyaga by'imvura hari inzovu izi nzovu zishobora gukora ingendo ndende cyane mu gushakisha amazi n'ibiribwa mu butayu bwa Karahari aboneka inzoka n'izindi nyamaswa zo mu butayu harimo inzoka nyinshi zo mu butayu nka Black Mamba na Puff Adder ndetse n'utundi dukoko duto dushobora kubaho mu butayu buto bwo muri Karahari haboneka inguge zo mu butayu zizwi nka Meerkat izi ni nyamaswa ntoya kandi ziba mu matsinda zikunda gucukura mu butaka zishaka ibiribwa kandi zifite umuco wo kuba maso cyane mu gihe ziri hanze izi nyamaswa zose zibashije kwiyumvisha ubuzima bwo mu butayu bwa Karahari zikagira uburyo bwo kwihanganira ikirere gikakaye cy'ubu butayu Ubutayu bwa Karahari hari bimera nubwo bitaba byinshi kubera ibihe bibi byawo. Ibi bimera byabashije kwihanganira ubushyuhe bukabije n'ubuke bw'amazi aboneka mu butayu bwa Karahari. Dore bimwe mu bimera biboneka muri ubu butayu. Hari ibiti bya mokal. Iki ni igiti cy'inganzamarumbo gishobora gukurira mu butaka bw'ubutayu. Cyafashe izina rya Camerton kuko imizi yacyo ishobora kwinjiza amazi mu butaka bwa Karahari kandi amababi yacyo akaba akundwa n'inyamaswa. Haba kandi umubande cyangwa Sheffield tree ni igiti gifite ubushobozi bwo gukura ahantu habi. Abasangwa butaka b'abasani bakoresha imizi yacyo nk'ibiribwa kandi ibiti byayo bitanga uburiri bw'inyamaswa ziba muri ubu butayu. Haba kandi ibiti bya Umbrella thorn, Vacheria tortrice. Iki ni igiti gifite amashami agororotse ameze nk'umutaka. Kikaba gifite ubushobozi bwo gukurira mu butaka bukonje kandi kikanatuma hari ubwatsi bukura iruhande rwacyo bitewe n'uburyo imizi yacyo ikurura amazi. Hano muri Karahari kandi haba ibiti by'imikaka. Karahari apple leaf. Iki ni igiti cy'umwimerere muri Karahari gifite amashami menshi kandi kenshi gikunze kuba gifite amabara aranga ubutayu. Haba kandi ibimera bizwi nka savannah grasses and shrubs. Muri Karahari haboneka ubwoko butandukanye bw'ibimera by'ubusitani n'ibiti bito byihanganira ubushyuhe n'ubukonje bukabije. Ibimera nibyo bishobora kugirira akamaro inyamaswa ziri muri ubu butayu. Haboneka kandi ibimera bya melon ya Tsama. Iki giti gikurura amazi menshi cyane ndetse imbuto zacyo zikoreshwa n'inyamaswa n'abantu kugira ngo bazamure amazi. Cyakora imbuto zacyo zishobora kugira amazi ariko zikaribwa n'inyamaswa nk'impara n'utundi tunyamaswa duto two mu butayu. Haba kandi ibimera bya Hudia. Iki ni igiti gifite imizi mikeya ariko gifite ubushobozi bwo gukura neza mu butayu. Gikunze kuboneka mu duce tw'uburasirazuba bwa Karahari. Haba kandi ibihumyo bya Karahari, Karahari truffles. Ibi bihumyo biboneka mu butayu bwa Karahari. Bikaba bikura cyane cyane mu gihe imvura iguye kandi bifite akamaro gakomeye cyane ku musaruro w'ibiribwa mu basangwa butaka bahatuye. Ibimera byose bifite ubushobozi bwo kubaho mu butayu bwa Karahari kubera uburyo bwihariye bwo gukura no gukoresha amazi make ahaboneka. Bikomeza kubungabunga ubuzima bw'inyamaswa n'ubuzima muri Karahari mu buryo bwihariye. Uretse ubutayu bwa Karahari hari ubundi butayu bwinshi ku isi. Reka duhere ku butayu bwa Sahara. Ubutayu bwa Sahara buherereye muri Afurika y'Amajyaruguru nk'uko twayibonye haruguru. Sahara nibwo butayu burini cyane ku isi, bufite ubuso bwa kilometero kare miliyoni 9, bugaragaramo umucanga mwinshi, ubutaka bw'amabuye kandi bugira ubushyuhe bukabije ku manywa n'ubukonje mu gihe cy'ijoro. Ubundi butayu ni ubwa Gobi. Gobi iherereye muri Aziya, muri Mongolia n'Ubushinwa. Gobi ni ubutayu burimo amabuye menshi, butarimo umucanga mwinshi. Bufite ikirere gikonje cyane n'ubushyuhe bukeya ndetse hakaba hagaragara imisozi n'amashyamba y'ibiti bitoya. Hari kandi ubutayu bwa Atakama. Ubu butayu buherereye muri Amerika y'Amajyepfo mu gihugu cya Shiri. Atakama ni kimwe mu bice bifite ubukonje bukabije n'ubushyuhe buke, ikaba ari nayo mpamvu itarimo amazi menshi cyangwa ibimera. Niho hantu hakonje cyane ku isi. Hari kandi ubutayu bwa Arabia. Ubutayu bw'Abarabu bwiganje muri Arabia Saudite, Yemen, Oman na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Ubu ni umwe mu butayu bunini bwo mu Barabu buzwiho kuba bufite umucanga mwinshi kandi buri mu hantu hatari ibimera cyangwa inyamaswa nyinshi. Hari kandi ubutayu bwa Mojave.
buherereye muri Amerika y'Amajyaruguru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mojave ni ubutayu bugaragara mu bice by'Amajyaruguru ya California, Nevada, Arizona na Utah. Bufite ibihingwa bito bito n'igihingwa cya Joshua Tree. Hari kandi ubutayu bwa Namibe. Ubutayu bwa Namibe buherereye muri Afurika y'Amajyepfo mu gihugu cya Namibia. Namibe ni kimwe mu butayu busa na karahari bugizwe n'umucanga n'amabuye menshi, kandi bukaba bufite ibimera n'inyamaswa z'ubwoko bwihariye zibasha kubaho mu buryo bwihariye. Hari kandi ubutayu bwa Thar buherereye muri Aziya y'Amajyepfo ku mupaka w'Ubuhinde na Pakistan. Thar ni ubutayu bukabije bwiganjemo umucanga, bukaba bufite kandi ahantu hagizwe n'uturere tw'ubwatsi butoya n'ibiti bike. Hari kandi ubutayu bwa Sonoran buherereye muri Amerika y'Amajyaruguru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Mexique. Sonoran ni ubutayu burimo ibimera bya cactus ndetse n'ibiti bito bito, bufite kandi inyamaswa nyinshi zishobora kubaho mu misozi n'ubushyuhe bwaho. Abo ni bumwe mu butayu bukomeye ku isi, kandi buri butayu bugira umwihariko wabwo mu buryo bw'ikirere, inyamaswa n'ibimera ndetse n'aho buherereye. Ubutayu bugira ingaruka nyinshi ku bidukikije, kandi izi ngaruka zigira uruhare runini mu guhindura imiterere y'aho ubutayu buherereye ndetse n'imibereho y'ibinyabuzima bihatuye. Soso w'ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe ingaruka nyamukuru ubutayu bugira ku bidukikije. Icya mbere ni ukugabanuka k'uburumbuke bw'ubutaka. Ubutayu burangwa n'imvura nke, bigatuma ubutaka bukama, bukagorana gukorerwamo ubuhinzi cyangwa gukurirwamo n'ibimera. Ibi bitera ubutaka kugabanuka k'uburumbuke, bikagabanya umusaruro w'ubuhinzi ndetse bikabangamira ubuzima bw'ibinyabuzima bihaba. Ikindi ni ukugabanuka kw'ibimera. Mu butayu ibimera biba bike kubera imvura nke n'ubushyuhe bukabije. Ibi bituma ubusitani n'amashyamba bigabanuka cyangwa bikazimira burundu, bigatera ingaruka zikomeye umusaruro w'ibiribwa, ubworozi ndetse n'umubano w'ibinyabuzima bitandukanye mu butayu. Ikindi ni ukugabanya ubwoko bw'ibinyabuzima. Ubuzima mu butayu buba buke, kandi ibinyabuzima bihatuye biba bifite ubushobozi bwo kwihanganira ibihe bibi. Iyo ubutayu bugenda bwaguka, ibinyabuzima bidashobora kwihanganira ibyo bihe bigenda bipfa cyangwa bigahunga, bigatuma ubwoko butandukanye bw'ibinyabuzima runaka bugenda bukendera. Hari kandi imihindagurikire y'imiterere y'ikirere. Kugabanuka kw'ibimera mu butayu no kwiyongera k'ubutayu bitera ihindagurika ry'ikirere. Imiyaga itwara umucanga ivuye mu butayu ishobora kwangiza ibice byegereye ubutayu, kandi ikaba yatera igabanuka ry'umurambararo w'ubutayu. Ikindi byongera desertification. Ibi bikorwa byose by'ubutayu bituma ubutaka bukomeza kugenda bumera nk'ubutayu, bigatuma butagira igiti cyangwa ikimera na kimwe, bigakomeza ikibazo cyo kwaguka k'ubutayu. Ibi bizwi nka desertification. Ishobora gutera imihindagurikire y'imiterere y'akarere kanini. Ikindi ni ukugira ingaruka ku bidukikije mu buryo burambye. Ubutayu butera ikibazo kirambye ku bidukikije mu buryo bw'uko ibihingwa n'ibiti byashobora gutanga umwuka mwiza mu kirere, ikizwi nka carbon sequestration. Ubutayu butera ikibazo kirambye ku bidukikije mu buryo bw'uko ibihingwa n'ibiti byashoboraga gutanga umwuka mwiza mu kirere bigabanuka, bikagira ingaruka ku buhumekero bw'ibinyabuzima no ku kigero cy'ubushyuhe ku isi. Ubutayu bushobora gutuma habaho ibura ry'amazi y'ubuhinzi n'ubuzima, bigatera imihindagurikire y'imibereho y'abatuye hafi y'ubwo butayu. Imvura nke n'ubutaka butarumbuka bituma abantu baba muri ako gace bagira ibibazo byo kubona ibiribwa bihagije no kubona amazi. Mu butayu amazi aba make, kandi imikorere yo kubura amazi ikagira ingaruka ku bidukikije. Ingaruka z'iyi mikorere ni uko ibidukikije bidahabwa amazi ahagije yo gukomeza kubaho, bigatuma habihangana ryo kubona amazi hagati y'ibinyabuzima n'abantu. Mu ncamake, ubutayu bugira ingaruka zikomeye ku bidukikije zirimo gutuma ibimera bigabanuka, kwangiza ikirere, kugabanya uburumbuke bw'ubutaka ndetse no guteza ikibazo cy'ubushyuhe ku isi. Ibi byose bigira ingaruka ku buzima bw'ibinyabuzima n'imibereho y'abantu batuye hafi yabwo. Ni nansoreje ikiganiro Inyungurumenyi cya Energy Radio cyo kuri uyu munsi. Nshimiye mwe mwese mukomeza kutwereka ko mukurikira ibiganiro byacu. Nitwa Pierre Bihibindi, ndabashimiye.